Ikinamico. Bakunzi ba Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu munsi itorero ndamutsa rya RBA ryabategura igice cya mbere cy'umukino umutima wimenya aho wawo mubabaro. Wanditswe na Kubwimana Seraphine unonosorwa n'itorero ndamutsa. Burya guhemukirwa birababaza ariko noneho wahemukirwa n'uwo wizeraga bikababaza kurushaho. Rimwe na rimwe uhemukiwe akiheba akumva ko yaniyambura ubuzima nyamara wamuhemukiye adamaraye. Ariko nuhemuka ukadamarara uyu munsi ntuzibeshye ko igihemu kidashobora kukugaruka. Dukurikira umukino. Ariko subwo wangiye ikikuza mu biro byanjye kuko furo. Ibiro byawe ukoranamo na papa wawe subwo nje namara akanya ukanyengera kwa kundi ujya ubigenza akadusangana koko. Reka ye ngwino tuganira ahantu hatuje dore muzi yagiye mu rugo kandi ntari bugaruke vuba. Aya seri njye ndashaka kugenda hakiri kare. Urabizi ntinya gutwara imodoka nijoro butaza kunyiriraho ntaragera mu majyaruguru. Ariko furo ni ukumpima rero napfa kandi mu muhanda sinaguhana kabiso mbese no kukurebesha amaso nturabeho ugira urugendo rwiza. Ahubwo ndagira ngo mbwire icyo utekereza seni. Iki uko ko imyaka ibaye ngaye turangije kaminuza twembe subwo niba nibuka neza si itandatu niba ataririmbwira ni hagati aho kuko hari ibiri n'igice namaze nkora nungirije muri kaminuza nizemo. Hari n'itatu namaze nsezeye cyo kwiga. Ngarutse nabwo nagiye kwiga undi mwaka umwe muri banki nawe mamaze undi mwaka n'igice siko bimeze. Ko bivuze ubwo niko bimeze rwose. Ngewe sinjye naniza ubwonko bwanjye mu mibare. Amategeko mbamo nayo ntabanyoroheye. None ubwo iki seri niba wowe iwanyu ntacyo bakubaze njye mba mu miriye nabi. Noneho rero murumuna wanjye aza niye fiance we mu rugo byarushijeho kuba bibi. Ariko sinumva icyo ushaka kuvuga. Ariko ntucyumva cyangwa ntushaka kucyumva? Flo ntega amatwi. Abandi ni abandi, twebwe ni twebwe. Seri ndabizi ko ntagomba gukotsa igitutu kubera amagambo y'abantu cyangwa kubera ko mama wanjye yambwiye ngo ndashaje. Wakabimenye. Ariko mu by'ukuri niba tumaze imyaka igera muri 7 tuvuga ngo turakundana, urwo rukundo rurerekeza ni urukundo nyarwo cyangwa rushingiye ku irari ry'imibiri yacu gusa? Icyangombwa si uko njye nawe tumeranye neza. Oya seri, oya rwose. Nuko iryo rero ridashobora kukwica mpari. Urumva ikintu nagusezeranyije ko ari wowe tuzabana. Ni ikibazo kiri yego. Oya seri, ibyo kunsezeranya ko tuzabana ntibihagije. Ntabwo bihagije pe. Ikintu ushaka ni iki? Ndashaka kumenya niba Flora umubonamo umukobwa ukunda by'ukuri cyangwa niba ari inshuti isanzwe ukenera ngo wimare ibicuru gusa. Wiseka seri, wiseka rwose kuko iyo mbikubwiye maze igihe kinini mbitekerezaho. Uzi ko mperutse gutekereza ugasanga utarigeze umbwira ko unkunda. Ngubwo iki Flora? Ni ukuri kw'Imana. Oya se kandi reka kurara. Ahubwo narigaye cyane ndibaza ni ubundi ubu nishyizemo ko njye na Serije dukundana mbihereye. Urambeshye Flo, urambeshye rwose. Reka mbigusubiriremo, byibuke neza navuye kwiga mbere yawe nsanga habura nk'ukwezi ngo urangize. Ntubyibuka? Icyo gihe nari ntaratangira gukorana na papa muri kabinet d'avoka ye. Mfite umwanya uhagije ku buryo buri mugoroba nazaga kukureba iwanyu nubwo baguhuze wandika igitabo. Ntubyibuka se? Ndabyibuka byose. Nizizwaga no kumara umwanya nicaye iruhande rwawe wanari gukandambikaho umusaya ukamperekeza unaniwe cyane dufatanye mu biganza. Ibindi rero sinabivuga, nzabivumba. Ushatse wabivuga kuko wabibwira ni njyewe kandi ndabizi ninjye twabikoranaga. None si wakabimenya? Ariko niba wibuka neza wigeze uvuga ku mugaragaro ko nkunda. Ariko mana yanjye
Koko kuri graduation yawe uribuka impano naguhaye? Ndacyana ifite seri. None. Nagatabo k'igifaransa kitwa Belle Histoire d'amour. Aha, nshimye kubifuza. None se washakaga ko mbikubwira gute kundi? Oya seri. Oya seri. Birashoboka ko twibwira ko dukundana atari ko bimeze. Tukaba twarabishyizwemo n'ababyeyi bacu. Kuko kenshi mama yakunze kundatira umuryango wawe. Ne mbona abantu b'abanyabwenge b'abanyamategeko. Kandi nawe ndatekereza ko ruko byakugendekeye. Sibyo? Akaba ari yo mpamvu tumaze imyaka irindwi mu byaha gutera intambwe ngo twereke isi n'Imana ko dukundana urwo kuri. Icyangombwa ni uko igihe ntikigera usambera umugore furo. Ubonye uvuga ngo umugore bizwi. Kuko kungira umugore byo wibuka ko wamungize mu myaka ingahe ishize. Sha winyurira furo. Oya seri, oya rwose. Ndashaka ko tuva mu byo turimo. Ndagukunda urabizi. Nubwo ntazi ko nawe ari uko. Nyumvira kandi. Nuse ndakubeshyera. Kandi guhera uyu munsi mbikubwiye. Ibyo twakoraga ntibizongera. Ngongo iki furo? Waba unyishe furora we. Hafi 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 sigaho. Boss, kuko mutari kwegera ameza kandi mabuje yambwire ngo ntimugende mutageze ico mufata. Nakererewe cyane. Ndagira ngo nihute. Mu byukuri senza imodoka yange yaraye. Wowe ugiraga imodoka se kandi? Eh, kukubera icyo bimbajije. Nyine nukubera ko twaraye tugutoragwe hariya muri rigori. Ara ku muhanda umeze nabi boss. Wari wasinze, wabaye ibyatsi neza neza. Wari wigaraguye mu byondo. Wari wabaye nka ryatungo neza neza. Ahubwo nyine nuko mabuja wanje yigeraga umutima mwiza yabaye kigutera amatara g'imodoka. Aramamagara ndaza ndavuga intireka musindagize ariko burakwari kuvugisha cyane mfite amagambo menshi. Uzi ukuntu wangoye kugira ngo byibuze ubashe koga? Izi myenda wambaye rero buraniza musaza we na meshe nkazizana muri iki cyumba. Navuze ni n'ubyuko uratwikingaho. Ariko rero urihangane imyenda zawe zo nazimeshe ishati y'umweru yawe yo iracari mu mazi kuko yahindutse nka kaki. Neza neza. Iyi myenda nambaye si yange rero. Iyi ntaho izo ngizo ari izawe. Mana we. None se ninde wankwima imyenda? Ni njewe. Ni wowe? Iyi. Wakoze cyane. Tariki ejo hashize rwose ni umunsi w'umukara mu buzima bwanjye. Iteka uko umwaka utashye kuri uwo munsi ndanywa birenze urugero kuko mba mfite umubabaro mwinshi cyane. Kuki? Ariko n'ubundi nanje na mabuja twabiganiyeho. Kubera ukuntu twagusanze umeze ntaho byari biri kugaragara ko usanzwe winyweraga ugasinda nta. Ntabwo ari ibintu byawe. Ese koko wakomeje kuvuga ngo nyakubuja nta shobuja ugira? Uru rugo nta mugabo ubagamo bose. Nubwo umukobwa Imana yihereye umugisha afite akazi karyoshye. Ubu ni bo bamukodesherezaga iyi nzu uri kubona nziza guca. Uwo mukobwa kurahisha. Rero njewe twihanganirane ku mpande zombi. Nje ntaho nitwa sha. Nje nitwa Sadamu. Sadamu? Naje hano rero nje gukora ubuzamu. Ubundi abakozi bo mu rugo bakaja baramutesha umutwe nanje ndavuga nti aho kugira ngo gutesha umutwe abakobwa birukane. Ndamubwira nti nabihorere abareke nzaje ndabikora byose. Icapfa zizukuma kashi. Kandi ubu tubanye neza pe. Nanjye wampa umukozi umeze nkawe Sadamu. Ahubwo rwose nakakwibye nkagutwara ni uko uwo muvandimwe yangiriye neza. Unyibuka njana. Nubwo wambwira ngo urame ijana. Kuko bura ukuri kubireba mabuja wanje amagana 60. Nje naho nagukundira da. Unjana hizi. Akira iyi karita yanjye y'akazi uyu mumpere. Umushimire cyane. Umumbwira uti
Engineer Théogène aragushimira cyane ibyiza wamukoreye. Si bujya bwose uri engineer? Eh, umwubatsi rwose. None se ko wambwiye ngo itariki ejo ni umunsi gw'umukara, ntunambwira icabaye catumye ibumukara mu buzima bwawe. Wambwira neza ra nkaza kubisobanurira mabuja icatumye witwara kuriye. Saddam we, ntacyo naguhisha rwose. Umuntu wantoraguye mu muhanda nabaye nka rya tungo nk'uko wabivuze, ukanyamura imyenda nanduje, ukamfasha kwiyuhagira, ukandyamisha ntazi iyo ndi, guhera ubu rwose unabaye n'inshuti yanjye. Oya da, inshuti yawe? Ubu ngubu nje nawe turi inshuti bose. Yego, ni nayo mpamvu ngiye kukubwira rero ibyambayeho. Tariki ejo hashize rero nayibuzeho mama wambyaye ndababara cyane. Nkura ndi imfubyi nderwa n'abagore ntashobora kumenya umubare wabo kugeza ubu, kuko data yatahanaga uwo munsi siwe yatahanaga ejo. Ibyo ariko nageze aho ndabyakira, kuko sinjye njyenyine wakuze ndi imfubyi. Ndi kubyumva. Ariko yambereye mbi kurushaho, kuko iyo tariki nayibuzeho umukobwa nakunze. Ku itariki imwe se kandi? Ku itariki imwe Sadamu we. Nari mu rwaje amezi atari make, mfite icyizere ko agiye gukira tukabana nk'uko twabyiyemeje. Yego. Mu gihe yari arwaye, kugira ngo mwereke ko uburwayi bwe ntacyo bwakoze ku rukundo mukunda, nakomeje imyiteguro y'ubukwe. Nsohora impapuro z'ubutumire nizeye ko azakira. Birumvikana. Maze mu gitondo ntazibagirwa murumuna we wari wamurayeho kwa muganga, arampamagara ambwira inkuru y'urumena amatwi ngo Uwingabire wawe warapfuye. Yo, yangane cyane bose, yangane pe. Nanjye buriya rero ngiraga umukobwa iri iwacu mu cyaro dukundanaga. Niyo mpamvu ndi kukumva cyane, kubera iby'inkundo ndabimenyaga. Ubundi rero atariki iyo igiye kugera, nirirwa iwanjye nkaba ariho nywera. Yego. Ariko ejo byabaye ngombwa ko mpava nyine, birangira uko mwambonye meze. Maze ubundi kuri kuvuga ngo ntabuze ahantu wataye imodoka yawe, ntabwo urasanga bayibye koko? Ngiye kwerekeza mu kabari nanywereyemo. Ningira amahirwe ndasanga ariho nayisize. Nkugiriye inama rero, ubwo munsi nigo uzaje guragera, nigo uzaje gurasanga uri wenyine, uzaje urashaka inshuti mube muri kumwe, mwegerane ho gake. Ubundi ngira inshuti nke mu buzima bwanjye, kuko nabayeho nkonje ntakunda abantu. Nakora kuko nshobereye kagera ndi iwanjye, bamwe mu bo dukorana bakaza tukaba turi kumwe. Ariko naje nahampaje mu kazi, niyo mpamvu nyine nisanze njyenyine. Ariko ngize amahirwe wambwira amazina y'uwo muvandimwe ukorera, ukanambwira n'aho akora Saddam. Oya da kandi. Ibyo bizakuzindure. Ni ukuri Theo. Uzaze amazina guga mwibarize, anakubwire n'ibindi byose ushaka kumumenyaho, nje mu buzima bwanje no mu maraso. Ntaho nangaga amakuru ga mabuja. Ibyo bintu yarabimbujije. Kuko nge mfite iminsi muri uyu mujyi wanyu rero, nzagerageza nshaka umwanya rwose wo kumushimira. Wenda. Kuko umuntu ntiyangirira neza gutya ngo birangiriraho. Nawe kandi wamfashe neza, akira ngo ushimire. Aga amafaranga rwose? Iki gishandiko cyose bose? Akira rwose. None se Sada, iyo nahura n'abagira neza nkawe, iyi kofi nari kubyuka ngo nyisange imbere yaho naraye koko. Ariko nawe ntaho wagandugira rwose. Akera wigere soni rwose, akera. We tata we. Ariko si ubwo wanyitabye ko ari wowe mpamagara koko? Ndi kurota!
cyangwa foro ni wowe nijye shazawe reka mparike ku ruhande winjiramo tugari go man suwe Hey. Urahane zawe. Ube. Kumana. Koko. Mana we. Zawe rwe ni wowe. Nuko rero nagutekerezaga mu iki gihugu furo. Tambeka zahabu ye. Ni njewe. Waraje bitibizi wanyu urabura neza neza. Nani ubwo no ku rubuga rw'abantu twiganye muri kaminuza koko. Ariko nawe ntuje urashinyagura. Usa ka gatelefone uri kumbona n'urukubona kaje kwizo mbuga zanyu koko furo. Ndahizi kwa nyine uhanyari no mu majyaruguru ariko simbwira uba muri uyu mugi buriya rero nta nubwo wacu wabaga hano muri Musanze genda burandi umunyaburera foro nibyo none si we wowe bita kurina niho nkorera zawe ye koko ukorera inaha kuva ryari oyise si umwaka wa kabiri ngiye kuhatangira ra ndakubona rwose unatwaye imodoka nziza cyane Imodoka si ni yawe cyane iy'akazi niyange zahawe ye uwe se bite nturarongorwa ko bajya bambwira ko abakobwa twiganye bose bashatse asigaye njyewe niwe muyima abantu bose tubana ku rubuga bamwiza yera kabibi zariya uw'amahoro wabundi nyine twari twarahimbye kadete kuko yari muto na kadete ni mpamuyimana n'abamuto ni babandi bose uzi nyine yego ko mana yanjye umva bose barashatse ko ndi kumva sari ahubwo ari bose we nyine niwe twaburiye amakuru ku rubuga rwo kwishura ndacaraho ndacashakisha ahubwo niba hari umusore uzi ufite gahunda rwose umunda genda singaho mpagana wowe zahabu yera umukobwa wize uteye neza inza bikeye n'amaso meza amataye no munda zeru koko nawe bagabo bakabije niwe ukiraho kuri ko imana sinirirwa ndira ushaho usabasore bubu ko bagabo nabo basigaye barabanza kureba niba umuntu afite akazi akafite kamuhembaga ngahe ubwo uri kumva ubwo bwiza umuntu yaburatira nuko cyane zahabu ye baratambukaga abasore bose bakarangana bambeshye niyo mpamvu y'imana ahubwo avuga ko ubwo naho benga badafite kashi cyakora ubivuze ukuri byo iyo nza kwemera mu bacuruzi bo mu isantere y'iwacu ntihari kubura unyegukana wumva ariko si nabyo bibaga bifite ayo mafaranga bitarize bitazi ngo gukaraba ngo bizace harimo n'ibizaga kunyikundisha aho byitwaje ago mafaranga ariko shabifite abandi bagura icyo nicyo gisigaye kintera umujinya rero ihore kubona umuntu agira rya akakubaka ngo nyemerere dukundane neza ko ufite undi mugore umbwire ko nawe babikubwira gaforo gira uti baransuzugura shaza habuye kumva ariho kuko mita numva ngize umujinya Isi semena gahinda bivanze bikandenga ariko njye nyine basanze mfite Serije wanjye nubwo urukundo rwacu rudashyuha cyangwa ngo rukonje sobanura zahabuye abaswe reka tubareke bidatuma umuntu arakara none se we ahanaye aha ni wacu forora we tukirangiza kwiga nabanje kubona akazi ko kwigisha ndagakora iwacu mu cyaro ariko ngeze aho numva birandambiye ntangira gushaka kandi kazi ngera amahirwe ngiye kumva numva itangazo ry'umushinga rwari guje gukorera mu karere k'iwacu bansabye mama akazi baramfata ariko nyine gwari umushinga gw'igihe gito ndabyumva ariko ndemera nyine mbatseze ubwari munja muri ako kazi karangije nyine nyuma y'icyo gihe gito cy'ubwo mushinga kararangiye nyine n'ubumaze imyaka ibiri ndi umushomeri ubushomeri buraryana buragatsindwa maze kubimenyera rero ubu none rero ubu ngubu nkubwira duhuye indi ujya gushaka icumbi kwa mama wacu utuye mu rw'umugi ejo nzataha iwacu iriwe i Kigali ndi gukora ikizamini cy'akazi ahantu bashaka umuntu umwe foro ariko
twakoze icyo kizamini turi abantu 600 ubyumve niko bimeze da ntabyoroshye ariko nizere ko wari ugiye utakigiyeyo zahawe utakigiyeyo sinone tujyane iwanjye ngucumbikire turare tuganira wamuganye none si foro niwacu usigaye urakorera he ni wowe muyobozi w'akarere ufite ikigo uyobora cyawe uyoboraga mwe muri hoteli zo mu uyu mujyi kubera ko ndi kubona wambaye neza nk'uwaba umuyobozi wa hoteli nkaza ngo nyobora ishami ry'ihe banki muziri naha kuko niko bimeze zawe wowe si uforo urayobora banki kuteza banki gute wibuke ko twarangije kwiga icyiciro cya kabiri cya kaminuza mfite amanota meza bagahita bamakwigisha kubyibuka nabyungukiyemo rero banamfasha kujya gukomeza kwiga masters buryo si cyane ngezeyo rero nawe urabizi ukuntu nkunda kwiga ndabizi narayize ari nako niga amasomo atandukanye iryo ndangije bakarimbera impamyabushobozi ngafata irindi nyine gutyo gutyo nicyo cyampaye amahirwe y'akazi mfite ubu rero reka ubyumve ndi no kurangiza PhD rwose nta bintangaje kuko wakundaga kwiga kandi uri n'umuhanga foro ubu rero nyobora ishami rya banki nkuru y'igihugu inanga ehe mbese ubu nicaranye n'umuntu ukomeye gutyo nkaba ndi kugukora uko nshaka we ubu si nta barinzi ufite we agenda se abarinzi se ndafambe nyamara urakomeye ngaho rero hakanira aho wari ugiye kurara tujyane iwanjye turare tuganira zaho yera we inkuru zirashyushye inkuru zirashyushye pe uri mu bantu naherukaga kera cyane cyakora haciye utunze hanyuma rero mboneho no kugutumira mu bukwe bwa murumuna wanjye naringize ni ubwawe naho ni ubwa murumuna wawe nta nubwo ari mukuru wawe we shahuse ko hari ibyo navuze umusore witwa Serije ko agiye kuzamara mpanumve kugira ngo gufata gahunda ntibyamunaniye useka shahuse ariko forora rwose uracasetsa kwa kundi none si ko agiye kukumara mpanumva uri ubunyobwa bukaranze ngo nyumvire niyo mubare icyo kibazo zakimumbariza rwose gusa muri iyi minsi nararakaye nubwo yazana iki ntacyo namupimira ngaho namufungiye amazi n'umuriro kugira ngo akanguke agire icyo yibwira nicyo mvaga n'abasore rero forora ariko uko bazi ko ari bo bafite ubwo burenganzira bwo gufata icyemezo cyo kuvuga ngo ngwino tubane ngwino dutegure ubukwe niyo mpamvu bitwaraga gutyo Injinyeri, karibu sana bosi wanje. Sadamu rwose ntiwambaniye. Yee. Kubona nkubwira ko bayi umwe mu nshuti zanje, warangiza ntunampamagare naragusigiye nimero zanje. Aha! Na naguhamagara sinkubone. Ewe, ibyo kuguhamagara z'ibyo wagize ngo bene ngago ntaho bansuye. Abahungu bangango se bagusuye gute? Reka barangendereye mabuja yarantumye ku isoko nimugoroba. Garuka telefone ntayo mfite ta. None se umuntu nkawe koko nyoko buja hemba neza kucyo utahise ugura indi koko. Ewe ndayifite nziza kandi igezweho. Eh. Yi ariko niyo yampaye. Eh. Ture ngiye. Ahubwo nyine nimero yawe yahise bigenderamo nawe uri kubyumva uko byagenze. Eh. Kuko kaga papuro wansigiye zanditseho nagaye mabuje. Kandi nawe narinda tinyuka kuja kukamusaba. Gusa nawe umenya waranchatse inshuri imwe gusa. Na ni wongere kukunjaga niko byagenze rwose nabonye nk'ubuze ndarekera. Eh. Narinzanye rero ya myenda mwantije. Eh kandi munyihanganire kuba narahitindanye nagize akazi kenshi. Ariko nta niri bita ku musaza wa mpabuje zatari yataha ko yagiye kuyigira hanze. Eh ariko nibura mpabuje wawe ndahamusanze. Kuse kazi. Ariko injiniya buranta umunyaga ni kinyarwanda. Chakoze urantekeje. Urambwira ngo mabuja wanje koko?
Nanze kuvuga nyokobuja numvaga bigayitse sada. Nta kibazo njenye. Ibujya nico kinyarwanda nyacu. Kandi ndi kugira ngo buriya ngushimire bwa mafaranga gawe wampaye. Nakaguze mitungo. Ni byiza cyane rwose kandi rizaguhire sada. Naragukunze cyane boss. Numva nifuza kuzajana nawe wacu nkakwereka umujyango gwanje. Nkakwereka sheri wanje ni byiza byiriye iwacu ugatembera maze ukajyoherwa. Bura ni abantu bake tuziranye bameze nkawe. Ni bake bameze nkanjye gutese sada. Abantu bakomeye bazi ko bafite imitungo bagatinyuka kuvugisha umuntu wo feke nkanje nibake. Nawe urumuntu ikinarenzeho bakanavuga bati tube inshuti. Nawe urumuntu sada. Kuba tutarageza amahirwe amwe ntibikwambura kuba umuntu ngo byumvwe na bose. Nageze amahirwe yo kwiga rero mbundi we. Nawe uruburi we nyine kuko wenda utageze ayo mahirwe. Ariko siyo yari amahitamo yawe. Wagira ngo waranyeretswe neza neza. Buranjiye mu bijanye no kwiga kwanje. Narindi umuhanga cyane. Muhanga. Nakundaga ishuri pe. Ariko umunsi gumwe bigira bica ngo bum. Ariko ziko ni ibintu bidasekeje ubu bifata nk'ibisekeje sada. Byahindutse bum gute se. Burya wambwira ngo ubuzima bwawe ukuntu wakuze uri imfubyi nkumva ndushijeho gukunda. Buriya nanje nakuze nkaho ndi imfubyi kandi ngiraga ababyeyi babiri. Oh, pole Saddam nshuti yanjye. Ako kantu ka nshuti yanjye rero nje niye. Uri kukavuga nkumva roho yanjye irabobereye. Umunezero gukansendera. None se nkubaze. Wowe byakugendekeye bite? Buriya ibyanje ni birebire. Nk'igitabo data yaradutaye adutana na mama turi abana benshi. Umubyeyi aratuvunikana. Je wari mukuru mva mu ishuri ngo mfashe umubyeyi kugera mu inshingano zimwe na zimwe tuje turagenderana barumuna banje babona uko babaho. Bigiye kuba bibi rero. Umubyeyi wanje yagwaye igifu kiramuzonga. Mushiki wanje kwa kwizereza mu basore baba bamuteye inda. Mbese ibyanje birakwedutse n'ibirebire. Ariko nibura ubu mama wawe araho ameze neza yarakize. Araho ameze neza. Nuko nyine mu bugwayi ariko aracagwaza gwaza. Yagwaye igifu nyuma arongera agwara diabete. Ubu nugora ku miti kandi izo miti ziri ku mutwe gwa Sadamu. Ninje ugomba kuzimushakira. Mushiki wanje wariko naramubwiye ni wibesha ukongera ugatwara indinda nzagucamo kabiri. Sadamu se ko ibyo wagira ngo ni icyorezo. Ariko nuko umuganiriza agafata imiti cyangwa agakoresha agakingirizo. Aho se narabimubwiye ariko ni yibesha kankwihorere. Ubu se umugira neza ukorera ko n'ubu mubuzi koko Sadamu. Nzabigenze nti ngo umunsi umwe nzamusange hano. Ariko arahabaga. Ukomeze kumushimira. Kandi umubwire ko nshaka kugushyira mu ishuri ry'imyuga. Nje we Sadamu nje mu ishuri ry'umwuga. Byanshimisha we. Ibaze ndi kwiga ibintu bizanteza imbere. Ariko we inuza. Amafaranga g'imiti za mucecuru gavaye. Nayo azaboneka sada. Nzana no mu cyumba. None se duhiruka kuganira ryari forora mwana wanjye. Ko kuva wagera hano wamburiye umwanya kandi kuva wahindura akazi ukajya gukorera mu ntara wagira ngo ntukigira umuryango inaha uragenda ukabiyo. Uraseka. Ariko hari iminsi ibiri ishira tutavuganye koko mama. None se ubu kuva waza gufasha murumuna wawe kwitegura ubukwe bwe twaraganiriye koko foro? Urabanza ukabyuka ukikiye imashini ngo hari ibintu by'akazi bagusabye kandi witwa ngo uri muri konjida. Warangiza ukajyana na murumuna wawe mu kabiyo mukagaruka ijoro riguye. Nagomba barera mama
akazi nshinzwe ntikoroshye kandi mugomba kugatunganya neza. Ndabizi ukunda akazi mwana wanjye. Ikindi iyi konji y'iminsi itanu uzi ko nayifatiye gufasha murumuna wanjye mu myiteguro y'ubukwe bwe. Ndabizi. Urabizi ko agomba gutegura ibyo ku ruhande rwe n'ibyo ku ruhande rw'umusore kuko atabina. Nta kutagize mwana wanjye. Ibyo so yari kumukorera byose urabimukoreye. Uba hasigaye ni wowe umpangayikishije Foro. Kugize ngo uhangayikishije mama. Mwana wanjye, ndabizi ko ufite akazi keza kaguhemba neza. Amashuri warayize n'ubu urakiga. Ariko aburungano rwawe, ubu benshi bari mu ngo zabo. Ntubizi se. Narimbizi ko nta yindi mpamvu mpamagaye hano mama. Narimbizi rwose. Foro mfura yanjye nyumva ndahangayitse. Uzi ko hari ubwo nkeka ko bakuroze mwana wa. Ngiye bandoga. None se umutesi mushiki wa Serije. Ntuzi ko ari wowe mukuru kuri we. Ndabizi. Nakubyaye mu kwezi kwa mbere, Amina mubyara mu kwezi kwa 12. Ubu ntabyaye gatatu Foro. Nimba byaye gatatu se mama. Reba baba kubwa b'inshuti zawe bose mwiganye. Bo ntibashatse. Bitwaye iki se? Niba barashatse bitwaye iki koko? None na Irene murumuna wawe utanagukurikira kuko hagati yawe nawe harimo musaza wanyu. Dore turamushyingiye. Mama. Ndakumva. Usuko rimwe na rimwe nanga kuza hano kubera iyo mpamvu. None se mu byukuri wowe wumva nta kibazo ufite? Nta kibazo mfite. Wowe na Serije ko mukunda na tubizi. Muracyategereje iki koko? Mama. Ndakumva. Tuza rwose ushyira umutima wawe mu gitereko. Ngewe nta kibazo mfite, ndongenda bikwemereye nta kibazo mfite. Niyo mpamvu utari muzima rero. Kumva ko nta kibazo ufite kandi gihari. Nibyo rwose aho tungana ndetse n'abandi utabarashatse. Ababyara barabyara, abandi baratwite. Ariko abandi ni abandi na Flora ni Flora. Ubu nzagire ntyampfe nsige uri hano gutyo mwana wa koko. Wicwa n'iki ariko? Nibyica abandi. Ndakwinginze mwana wanjye va muri ayo. Nzi ko ufite umusore ugukunda Serije. Ari we arakora, nawe urakora. Mwabuze iki koko? Mama, Serije ndamukunda. Ariko umenye atankunda nk'uko mukunda. Ahubwo wamuretse kuko ubona afashe umwanya wo kumwiga. Umwigaho iki? Umwana mwakuranye uramwigaho iki? Ubu se aho yagiye anyura hose ndahazi. Ibyo yasize ahakoze ndabizi. Ibiki se? Amenya se ari ibiki. Tuziranye kuva turi bato, ariko turangijije amashuri abanza twaratandukanye buri wese aca inzira ye. Ndabizi. Kaminuza yayize hanze, ibyo nabyo urabizi. Ndabizi. Aho aziye mwebwe babyeyi mudushyiramo ibyo kuzabana, ngiye mfatiraho ndamukunda. Ariko rwose mbona ntazi ibye. Amina ni inshuti yanjye ndabizi, yahaye abana b'uburere bwiza. Flo, wikwitesha igihe uvuga ngo uriga umuntu uzi neza. Flo. Ujya rwose we na mama naha mwibereye. Uzi ko twakubuze. Ninde nshaka Sire. Serije yiboneye wabyina n'ingwakira hanze hariya biracika, ntawe urahangaha mu imbere na mama. Ahubwo wowe uri hanze ukora iki kandi uri umugeni muko? Ntiwongere gusohoka. Ntabwo narindi hanze n'ubundi mama. Nagiye ngiye gushaka Flora kuko Serije yamamagaye kuri telefone ngo yamubuze. Nibereye hamwe na Marene wanjye mu cyumba rwose. Ikinangaje no gusanga ahubwo yamatanye n'umuntu babyina kandi yarangiza ngo yabuze mukuru wanjye. Ndabona koko yambuze. Yaguhamagara kubura. Telefone yanjye yari iri muri bucece. Nanjye rega naganiraga na Marene wanjye hano ari we mama. Ibyo tuganiriye ubyandike ku nkingi y'umutima wawe Flo. Mama, nizere ko nyuma y'ubukwe bwa murumuna wawe uzahita utangira gutegura ubwawe. Urumva ko wagiye uha abantu agahenge mama? Mva mbese ko nanjye ntari kubwihutisha ataho amagambo yawe. None se ko umusore mwari mukundanye ikindi cyari gisigaye cyari iki muko? Washakaga ko akora iki kindi ngo akwereke ko agukunda? Umuntu wari umaze kuva mu mahanga inshuro eshatu zose azanwe no kugusura. Ariko gapapiri hanze aha murayizi mwa bakobwa mwe? Na gapapuro yise mama. Mumbarize. Igihe itabayeho se ni ryari? Iyo mwumvise baririmba Kabiruka wivuganye Marita, mwumva byarabaye mu wuhe mwaka? Irene mwana wa mama, nizere ko ugiye kubana n'umugabo wawe ari ibintu watekerejeho neza. Nizere ko utabikoreshejwe n'amagambo ya mama. Oya, nta kibazo pe. Nisa, umenye ko aho ugiye hazashyira hagati yanjye nawe ikirere kinini, ku buryo utazumva unaniwe ngo uzi iwanjye tuganire.
Humura Flora mukuru wanjye nta kibazo mfite rwose. Ndabizi ko Marshal wanjye nkunda cyane. Ariko rero reka ubugoryi usohoke wita umukunzi wawe cyangwa agapapa mama yatubwira gura uyikorewe nawe. Mama, uzi ko mbabaje. Nongira inkoni nziza nziza ahubwo ubwo bari yo ngukubita. Ubonye igihe navugiye nzi kunyumva naho wavuniye ibiti mu matwi. Si mama, wowe ntiwabonaga ko nambaye kuteri koko? Wambwiraga ngo iki se? Nakubazaga amakuru yawe seri. Ubumva nguheruka ryari koko mwana wanjye? Ko wagira ngo ntitubana mu nzimu? Ereka mama, nawe urabizi kuryama kare. Ryama kare nyine? Musaza rero nawe asa n'uwampariye akazi. Mva kupaka sana niwe rwose ngaca hantu ngahura n'abandi basore tukanywa kamwe nkagira hano wasinziriye. N'abandi basore nyine? Ko ye, niko se mwana wawe? Ubugize imyaka ingahe? Imyaka? Myaka se si 34 gusa ra? Ubwo urumva ari mike ku buryo ugomba guhama mu rugomo rw'abasore ntacyo wibwira rero. Rwose mana yanjye. Niko, ubwo uziko iyo myaka uvuga njye naso twayigize tubyaye gatatu. Gatatu kose. Konse kase. Rwose fiti. Lore se mama, urashaka kugereranya ibyo ubu n'ibya kera koko? None se waba uzi iki seri? Ufite umukobwa mukunda n'ufite akazi keza. Urahasekeje rwose. Wowe se ntugafite? Ni iki mubura? Yewe, uriya n'uyu munsi mubwiye ngo nditeguye nubwo ntashyiramo ayanjye. Ubukwe yabukora wenyine bukarangira nkicara hariya nkaba umwami. Ntiwumva se? Ariko rero ndumva igihe cyo kwambara ipingu kitaragera mama. Ngo iki seri ngo iki? Mama rwose singiye kukubeshya. Igihe cyo kwizirika ku muntu umwe ntikiragera. Ndashaka kuryaho nakoreye nta muntu mpagaze hejuru. Urumva rwose mama? Nabo n'umwana mwiza nkamuvugisha ntacyo nikanga. Uzi ko rusoke ndi kuya mu mugongo? Ubaye iki mama? Ngo Yesu. Umusore w'imyaka irenga 33 ngo uvuze ngo none se nari kurya ubuzima mfite ingahe kuri ari nyiri mu ishuri? Sinari nzi gutekereza utyo seri. Gute se mama? Ariko nako njye wakwishe wakuretse ukaba ingarama kirambi hano. Kandi? Ukorera amafaranga ntumenye uko isabune igura. Ntumenye uko umunyu ugura. Ntumenye uko ikiro cy'umuceri cyangwa icy'isukari bigura. Ariko reka kumana. Wabuzwa n'iki kugira ngo. Ni mama. Ni wowe unyurira ko ntazi ku isukari gura koko? Uretse isukari se ikindi gikenerwa mu rugo hano uzi uko kigura ni ikihe? Hari icyo mbese? Ariko nabyawe n'ababyeyi bize kandi bazi gukora. Umva? Nguhaye ukwezi kumwe gusa seri. Ukwezi kw'iki? Urumva? Ushaka inzu wima kumvire mu rugo? Ugende! Ngo iki mama? Ngo nimuke? Ndavuze ngo ushaka inzu wimuke. Ujya kwimenya mana yanjye akasakagara kubi wanyungana urutyo utazi kwimesera n'umwenda w'imbere ntabwo ari byo. Aho urakabije nawe mama? Nkabije iki? Urakabije rwose. Ndakabije nkabije iki? Singe mbona amakabutura yawe y'imbere mu myenda abakozi bagiye gufura. Abakozi wanjye nta mugore wawe urimo bimenye ngo buki kandi n'uzashaka ntazabaza ngo nokukubera umukozi. If you say so. Ikinyarwanda numva seri. Utanshaka mu rugo rwawe? Ndabizi ubwo wabyumvikanyeho na papa. Ntacyo narenzaho ngewe. Ndashaka inzu nzimuke da. Wimuke unatekereza ku buzima ariko. Urumva? Kuko umukobwa w'abandi ntashaka gukomeza kumutesha igihe. Cyangwa ukomeze wirata aho ngaho bamujyane usigare umumangamanga. Yewe, cya mama. Nibaje ko bazamujyane. Igitahuze mu rutoki ni amakoma. Uvuze ngo iki seri? Uko mvuze nyine mama. Ubu Flora niwe wita ikitabuze mu rutoki? Ni imyaka mukundanye koko? Ariko narumva. Se nshaka unyotse igitutu rwose mama. Yaba wowe cyangwa we, mwese mu mpamahoro. Urumva neza mama? Uvuye aha. Rwose ndabizi wasanga mwavuganye kuko amaze iminsi yarandakariye kubera iyo mpamvu.
ugiye mu biki ku buryo umeze inyuma y'urugi koko sada? Ikindi wiyiziye mu gikari usiga ku irembo hadakinze. Mumbabarire ntahari nje ni ikibazo nagize mabuja. Ikibazo? Ikibazo kigenda gite? Buriya impamvu ntakinze ku irembo buriya rwose ni akabazo nagize. Kambwire nyine. Nagiye kubona mbona ku irembo haje umuntu anyitura mu maboko ari kurira cyane. Kuki? Ni ko kumusindagiza muzana mu nzu kugira ngo nyine ajyame. Kuki sada? Ahubwo mabuja ihute mu cumba c'abashitsi urebe ko umuntu agihumeka naho ubundi yakigezemo ari kingirana akomeza kurira. Nahishije ndakomanga cyane kugira wenda ndebe ko araza kujya kata. Yewe data we kuneye ubwoba sada. Ni murumuna wanjye se cyangwa ni musaza wanjye? Ni mama? Bo muri abo bose nta n'umwe ariko ni wa mukobwa wigeze kuzana hano w'inzobe uteye neza ukuntu ugize. Zahabu yera? Ya zahabu yera n'uwo nguwo wija kuri. Cyagiye wamuzanye hano akamara nk'iminsi iminsi itatu. Izo yamaze hano. Zahabu yera se mana yanjye yabaye iki? Mana afite ubwoba pe. Uri kunshaka wike ariko unakubyiriye wanditse sada. Ntabwo ari sadamu ninjye wa zahabu ye nkingurira. Se ni wowe foro? Ninjye wa zahabu ye. Niko wabaye iki inshuti yanjye? Ese ubundi ko ejo nimugoroba naguhamagaye wumva telefone yawe itariho? Gira ibyago imbwa ziramwoneraga na telefone yanjye ejo bahise bahinye bashaforo. Oya shawe kwiyita nyiri ibyago zahabu ye. Ndi nyiri iki koko foro? Ndi nyiri iki? Oya sha. Nacumuye iki foro mbwira? Ko twiganye zahabu yera ninje twiganye ndi umuswa ku buryo ari nje wabura akazi. Twiganye sindi mubi ku buryo nabura umugabo nitwigisha ubaziko. Ariko si ibyo ni ibiki? Ayo magambo ni nde wayakubwiye koko? Ubu ndeba naje mvuye kuri Mukungwa. Makuwe n'umuntu w'umusaza wahansanze habura gato ngo nirohe mu mugezi gunjana aho gushaka foro. Oya nawe reka ibyo. Uzagiye ma. Oya hoshe. None se ubwo kubura akazi ni byo byatuma wiyambura ubuzima koko? Urareba ugasanga ari wowe ushomereye wenyine muri iyi si ku buryo ushaka kwiyahura? Reka nkubwire impamvu numva niyanze foro. Ni iyihe se? Ntabwo nakubuza kurira zahabu ye. Igira hino mu gituza cyanjye. Urire kugeza igihe wumva umutima wawe ukeye rwose hanyuma ubone kumbwira. Bamubwira ikeneye kurira. Mbwira nta kibazo. Aka gahinda koze mfite nagatewe n'ikigo gica umugabo cyamboneye ubusa shaforo. Yakuboneye ubusa gite se? Mba nkubwire. Kwibuka ko wa munsi duhura nakubwiye ko nari mvuye gukora ikizamini cy'akazi. Ndabyibuka. Nkisohoka murera aho nari ndi gukorera umwe mu bagabo bari bari kutugenzura yaje ankurikiye. Arambwira ngo imashini wakoreyeho nayibonye. N'amanota wabonye nago nagabonye. Urabizi ko mukoraga amanota ugahita uyabona nyina yo wagize. Yego ndabizi. Kandi babikoreye kugira ngo bijye binyura mu mucyo. Umuco gwahehe se ko n'ubundi umwijima gwanga gukaganza. Kuki? Ubwo nyine yahise ambyira ngo uri umuhanga narabibonye ngo ariko kugira ngo interview izacemo ngo icemo neza ngo kuzabanza ukandebe. Mureba wigize. Buriya ntonavuye hano ngo nje wacu foro. Nagiye kumureba nk'uko yari yabinsabye tumara n'iminsi. Ngo iki zahabu ye? Ngo iki? None narategereje ngo nzahamagarwa muri interview ndahe. Ngiye kumureba ndamubura. Ngiye naho nakoreye ikizamini nsanga akazi kahawe undi kera shaforo. Mana nyagasani wabaye ikigoryi zahabu yera we. Ikigoryi rwose. Wabaye igicucu rwose. Wabona uwo munyagwari n'umutubuzi. Ubwo kandi mwararyamanye. Nundi se ubwo uri kumva iyo minsi itatu twarayimaranye ndi kumuhingira foro? Yaba data we. Waretse ko ijoro yigira nk'umwana ukumba zuba. Ndababaye rwose. Pore inshuti yanjye. Pore pe. Agahinda mfite. Ntacyo wanyisoma.
Nukuru umuntu yakwaka ibindi ukabitanga ariko umubiri wawe. Nicyo kintu gihenze ufite. Ubuzima niko gaciro k'umuntu. Yangana ndakwinginze zawe. None no muri iki gitondo umbi kindi kimbayo. Ngenda kumva. Papa yabyutse arankora mu mutwe arambira ngo ntacyo maze ngo umwana ni murumuna wanje ngo kubera yamubyariye abuzukuru. Ngo nje ndigisha umaziko kidashobora no kwikurira isahani y'ibiryo. Mama wambyaye nawe aho kugira ngo amvuganire arondora amazina y'abacuruzi b'iwacu nabenze bose ku murongo. Nukuri nahise numva niyanze. Bakuzengereje koko. Ikibone. Ya miraha twibanire n'ubundi inzu ni nini kandi nyuma mu ngenyine zahabu ye. Ngo ku kiforo. Igumire hano rwose. Uzisiga amavuta nisiga uzarya ibyo ndiye ntuzabura umwenda wo kwambara nahembe. Sintari ukugora we. Oya humura pe. Kandi ngiye guhagurukira gushaka akazi kawe. Mabuja. Karame sada. Namaze kugategura. Uwitwa Serije ari kukwakura cyane na n'ubu aracyakwakura. Serije. Yakubuze. Yewe. Reka nyirebe mwitabe. Uwamuhamagara kenshi yagira ngo yagize gahunda yo kunshyira mu rugo akangira umugore. Alo? Alo? Uyi, mbanje kugusaba imbabazi ko wamuhamagaye kenshi ukambura seri. Nari maze kwishyiramo ko udashaka kumvugisha cyangwa se kukindakariye. Si uko nteye nawe urabizi seri. Ndabanza nkumva umuntu nkabona gufata umwanzuro. None se ko numva nshaka kuza muri weekend wambabariye ukankuriraho ibihano wamfatiye sheri. Kunseka se. Seri. Ndakumva. Nizere ko ushaka kuza ino tukaganira ibirebana no gutegura ubukwe. Ikindi kandi icyemezo nafashe kiracyari cya kindi. Ntuzuza arara mu cyumba cy'abashyitsi. Oya rwose Flora ibyo ntiwabinkora. Nuko ubuzi ngo ufitiye. Ikibazo rwose niba wumva ibyo tuvuganye ariko bizagenda. Urakaza neza urisanga mu ruhengeri rw'umurera. Nawe ariko nizere ko uzahita usaba konji ubundi tukamanuka tukajya ku mazi uko ngiye umusaza yayimpaye. Si ubwo iwacu mu kazi dufata konji Serije inshuti yanjye. None si ubwo wikendi izarangira uhite wigira mu kazi usibye koko? Ahubwo wikendi mba mfite amasomo amasaha yawe n'ay'umugoroba gusa. Ariko nawe ni ukwiga uziga kugeza ryari koko? Kawo. Ni ukwiga se kandi bigiye kuba ikibazo? Ni uko bituma umuntu akuburire ga. Ariko ye. Ubu kwiga nibyo byatumye tugeze iki gihe twarananiwe gufata umwanzuro wo kubana cyangwa kureka icyitwa urukundo rudashya cyangwa ngo rukonje seri. Ariko si ibyo wabiretse ko tuzabiganira turi kumwe. Kuba rimwe na rimwe mbura kubera akazi nibyo byatuma umbwira gutyo koko? Ngo rimwe na rimwe seri? Ngo rimwe na rimwe? Ariko siko numva bigize urubanza Flo. Nuko maze kubirambirwa seri. Ndambiwe urukundo rudashya cyangwa ngo rukonje bigire inzira. Ndarambiwe pe. Ariko se mana yanjye ni nde waduteranije koko? Nawe Serije nkunda. Nta muntu n'umwe waduteranyije. Ariko nawe tekereza imyaka ishize tuziranye. Wongereho iyo twiyemeje gukundana. Ushyireho ari wowe ari nanjye tutabuze ubushobozi. Ibyo ndabizi rwose. Niba ubizi. Ubu harimo urukundo koko? Cyangwa ni ukuntesha igihe? Ariko ubundi ubwo nta kintu wavuganye na mama koko? Mama wawe se? Yego nyine. Tuvugana iki? Kuko nyuma y'uko mfatiye ibihano bikakaye na mama mereye nabi rwose. Kandi arakuvugira nk'aho wamwishyura yo kukuburanira. Ariko ubu uzi ko yanambwiye ko atakishaka mu rugo rwe? Sha, mama wawe ntiyigeze amvugisha. Ariko uwo ari we wese utuzi yakwibaza ibyo turimo seri. Uzi ko nsigaye ntinya kwitaba telefone ya mama wanjye. Iyo ampamagaye mba nzi ko nta kindi agiye kumbaza. Ariko Furura wowe wakwishinga bariya bakecuru bo bashyingiye bagifite imyaka 17 na 18 koko? Seri. Ndakumva. Ngwaye karibu iwanjye uzaze tuganire dufate umwanzuro. Cyangwa niba ushaka n'icumbi ubwo mukecuru wawe yakurambiwe akaba atakigushaka iwe, uzaze ngo ucumbikire witwa umwinjira.
uvuze nabi Flo. Mbabarira, mbabarira. Uvuze nabi rwose nsaba imbabazi rwose urankomerekeje. Umwinjira koko. Yewe Gamina, nukuri utagera aha muri iki gitondo ntibwari kwira ntaje kukureba. Nanjye rero numvise amakuru ko ngo ku cyumweru uzagenda, ndavuga nti reka nze kukureba. Nakagombye kuba naragiye ahubwo nuko kubona ibyangombwa byabanje kungora. Ariko umwana wanjye arahangayitse cyane kuko ashobora kubyara adafite umuba hafi. Ariko se ntari kumwe n'umugabo we ra? Umugabo we bari kumwe, ariko iyo baba nta mwanya wo gutuha bami. Ngo ku kazi bamuhaye konje bamuha iminsi itatu yonyine. Aha, ariko se sinumvise ko n'umuryango w'umugabo yashatse ari huba. Aha, umuryango we wose ngo ni huba, ariko ntibaba muri leta imwe. Uzi ko kuva iyo batuye kugera aho Irene n'umugabo we baba ari ugutega indege ma? Ewe, ntibarishaga ndabizi ko umwana wawe agukeneye. Arankeneye de. Aba bahari bose nta nyina urimwe rega. Ntawe rwose. Mu gihe agifite amahirwe yo kukugira rero, nta mpamvu yo kumutererana. Suko se, unibuke ko ari akuzukuru kanjye ka mberami. Ndakumva rwose. Ariko uzi ukuntu umwuzukuru aryoha we. Araryoha cyane. Ndibuka ubwo nabonaga imfura y'umutesi uko numvise merewe. Ni ukuri. Ni ibyishimo bitagira igisobanuro ndakurahije. Ntajya ubagize utwana tungahami. Ni ba bandi batatu da. Umugabo yaramubwiye ngo babe bafashe feri. Ariko nibyo babakurikiranyije vuba vuba. Yego, ariko nanone ibyiza ni ukuvunikira rimwe ukarekera aho ngaho. Njye nifuzaga kuyongera nibura rimwe bakaba bane. Uburetse wumve, wowe se ko abo bane bose utababyaye ami? Cya, nakundaga abana cyane ni cumi nari kubabyara. Ni ukuri ya mugabo atari kunkundira Gloria, ni ukuri. Nanjye nuko napfakaye ariko umenya nari kubyara na cumi na babiri ni ukuri. Erega abana nibiza shawo. Bararyoha. Ubu sugira ngo iyo tubyara benshi, irungu dufite mu ngo zacu riba rihari. Nibe nawe abo buzukuru bagira batya muri weekend bakabazana iwawe. Njye narumiwe neza neza. Ndisiga nkisanga, nkihamagara, nkiyitaba. Yewe, ni ukwishuka n'ababyaye benshi burya ngo barakura bakigendera. None se mukuru wanjye Hilaria ntiyabyaye abana barindwi? Ndabizi. Abakobwa batatu n'abahungu bane. Ariko we n'umugabo we baba mu ruzu rw'ibyumba bitandatu ubu ngubu bonyine. Koko. Njye ariko nayicamo kabiri pe, ngasigarana igipande kirimo ibyumba bibiri, ikindi nkagikodesha. Ubimubwiye yakomerera nabi. Erega ni abantu bihaye, urabyibagiwe. Ndabizi. Ahubwo se ubu nugenda iyi butike yawe bizagenda bitegura uriyo? Hari umukozi wankoreye kera witwa Dewo. Dewo ndamwibuka, w'umwana mwiza cyane. Cyane rwose. Mwamaranye imyaka myinshi pe. Niwe nzahasigira. Se we ntarashaka? Yewe ashatse vuba, hafite umugore n'umwana umwe, kandi bazazana bansigarire ku rugo. Mbega icyizere we. Ubahaye urugo rwawe rero. Dewo yari yarabaye nk'umwana mu rugo iwanjye ami, ntubizi se? Yaba niko bimeze rwose, mwabanye neza. Twabanye neza cyane. None se nta gashweshwe k'igihe ubukwe bw'abana bacu buzabera? Kuko mbajije Serije ambwira ngo tubirimo. Ntacyo Flora aragutangariza? Iyo ndwara ya tubirimo niyo barwaye bombi. Ubwo wambwira icyo ushaka kuvuga ko ndi kubibona ko mfitiye ijambo we? Wowe ahubwo zahabuye aho kwikoroza avuga. Rwose nakubeshye. Narinje ubonye agenda rwose se numvaga nagukumbuye. Noneho kaba ikirahino shango bubiri, si byo? Obe. Uri zahabuyera koko. Zahabira abagirana. Kuki nakubwiye kuza i Kigali koko ukabyanga? None byanze rwose Seri. Weekend ishize nagombaga kuja iwacu. Ni ukuri? Sha, singiye kukubeshya rero.
ijoro ry'ubukwe bwa Irene ntiramva mu mutwe. Yego. Indirimbo twabyinanye nahise nyikunda ubunyicuranga buri mugoroba. Nuko mbaga numva ngomba kukwikuramo kuko nzi neza kuri fiance w'inshuti yanjye. Nanjye nuko rwose seri. Ariko sha. Niko zahabuye. Wari waranyije ko. Mpa mbibi. Ntabyo se. Usiko naho ndi mukobwa nigeze mbona. Ngomererwe nk'ukomererwe iyo nkubonye. Mpa mbibi. Ntabwo nkubeshya pe. Nawe. Toto. Dore n'ukuri n'ubukabaye. Yitegereze urebe. Ngo kawai. Ariko serije wagiye uraba siriyasi we. Uzi ko turi mu nzu y'umukobwa mukundanaga kandi muteganya kubana. Nasanze narenze urukundo icyari cyo zahabuye. Serije nawe umenye ko Flora yangiriye neza. Akanza niwe, akancumbikira, akamico nkenera cyose mu gihe narabona akazi. Wibuka kandi ko uzaga inuzangwa no gutegura ubukwe bwanyu. Zahabuye. Umenye ko Flora nanjye uretse kuvugana ko tuzabana. Ntigeze mukunda nk'uko ngukunda. Sugo wi uri kundi wago. Fasha. Yego, nyigira sha. Nyigira neza. Ngo mpigere. Nyigere. Kandi seri na akazi kawe utumye nkwegera. Ugatuma amashanyarazi gabura. Narasaze si gusaza hawe. Yego. Reka n'izina ryawe ubwaryo ririvugira. Yego. Uru butunzi bwari bwarahishwa ahantu. Ariko buhishiwe Serge. Nukuri. Sigiye kukubeshya pe. Nukuri Flora yanyihaye wese. Ariko nta na rimwe arampa umunezero nk'uwo wampaye. Seri. Nanjye rwose ntunabura kukubwira ko nkiri kubona umutima wanjye gwikanze nk'ubutsiki. Ibyo. Ariko nyine nukugerageza nka kwikura musha. Si kugiye kubana n'inshuti yanjye. Niko. Usika imitima yacu yikangira imwe zahabuye. Nukuri ntago nkubeshya. Nikimenye imenye. Zana ikiganza cyawe wumve. Wumve iyo ukomerewe. Wumve ukuntu umutima urimo gutera. Nanjye uzi ko ari ukomerewe seri. Use kuko tuzabigenza dute. Yewe. Simbizi zahabuye. Simbizi pe. Umva nkubwire seri. Flora ni inshuti yanje pe. Ndamukundaga cyane yambereye umwana mwiza bitavugwa rwose ntanshaka kumubabaza. None se umukunda kuruta uko wikunda? Uyu mbaze icyo kibazo kirakomeye rwose seri. Unamenya kugisubiza pe. Noneho reka nkubwire ukuri zahabuye. Ndakumva. Ube mpamvu ndi hano. Nuko nzi ko hari. Nashino nyine nzanywe nawe kuko ngukunda. Ibyo ubukwe n'urwitwaza rwose no kuri telefone twagutegurira. Rwose nanjye ndagukunda gaseri. Umusoro wasumba kandi utera abandi bose. Koko ko nemeye kuri injinyeri noneho byuzuye. Uyu inzira esha guca ni wowe uyubakishije. Si yo nyine maze kubakisha nyinshi mu migi itandukanye no mu mahanga sada. Uje kundeba mu masaha y'akazi se ni amahoro. Bo narebye kuguhamagara mbona bashobora kunyumva ndavuga intirekaze nkirebere cyane ko wanyeretse aho ukoreraga. Bashaka kumbwira ikize Sadamu nshuti yanjye. Sadamu rero inshuti yawe ufite ikibazo kitayoroheye cyane. Ufite ikibazo mu muryango wawe se ikomeye cyangwa wa mukobwa ukunda yarakwanze? Oya. Ntaho yanyanga kudukunda n'agacane si yaba ari kunyanga kajeye. Ahari we. Ngaho mbwira ndakumva Sadamu. Ariko ari abantu babimana yanjye. Babagome b'ibigoryi. Kubera iki se Sadamu? Nkuko nabikubwiye mabuje n'umuntu mwiza agera ku mutima mwiza rwose. Ntaho nashobora kugira ikibazo cy'amafaranga we ahitaga agama kandi ntazagankate ku mushahara. Ariko hari abagome muri iyi si mana yawe. None se niki kutambwira ukavuga gusa ngo hari abantu b'abagome? Hashize igihe kinini nziko mabuje afite umusore bakundanaga kandi bari kwitegura kubana. None namenye ko mucaga inyuma.
ubu ndeba ndababaye cyane kuko ntaza hano nahera ndi kubimubwira wabimenye uteze ariko isi yarabirandutse mana yanjye ubonye iyo umuca inyuma yaba ari n'undi wahandi nta muca inyuma ari umukobwa mabuja yitaga inshuti ye magara ibyo vuga urabizi neza sada ndabizi neza cyane ubu nje niruka mpunga kugira ngo ntakomeza kubabona bari kwigaragura mu ntebe za mabuja kandi nzi ko bari kumuca inyuma kuko numvaga nshobora kuja mu bitekerezo bibi umutima wanje gumwe gukambwira ngo canira amazi ugabasukeho ugundi gugahita gunyaruka gukambwira ngo bahagufunga kwanga igifungo rero gute kandi wari wigiriye amahigwe ubonye umugira neza ugiye kukwishurira ishuri nubwo nyakobuja namuzi ariko ndumva mbabaye cyane wowe ntahuze umutima mwiza Forora yigiriraga ahuze ukuntu yazanye uwo mukobwa akamucumbikira mu nzu we n'ukuri bakabana nk'abavandimwe ku buryo nanjye ntaho mfite nahera ndi kumubwira ibyo bintu ese mama yitwa Forora ndabivuze ariko mbivugishijwe n'agahinda na n'umubabaro uwo mukobwa Imana izamubabarire sada niba koko Furoro we yaramugiriye neza akamuzana iwe bakabana nk'umuvandimwe yarangiza akamuhemukira gutyo genda wicecekera karikere ibye bizajya hanze nje nceceke genda uceceke rwose ariko buriya iyo mana uri kuvuga ngo ntaho izaba babarira ubwo umenyaga imbabazi zayo ukuntu zibaga zingana bose imbabazi zayo ziruta kuri umusenyi wo ku nyanja zikaba zitagereranywaga urumva izabuzwa n'iki kuba babari kubabariza amababarira nasaba imbabazi kuko uzisabye arazihabwa ndikucumva ariko umuntu uhemukiye wamugiriye neza ntibura kumugaragaza genda wituriza abo bagizi ba nabi ibyabo bizagaragara aha ahubwo si nzaja kwiga ryari basi ngo bave mu maso mbahunge sinzongere kurebana nabo umuntu wahemukiye mabuja nje kumubona buri munsi nico kimbangamira none se wari wamubonera wo gusimbura ku kazi k'amanywa nk'uko rero abigusabye bo natangiye kumushakisha ariko ndikumva ntanyuzwe boss ndashaka ico nakorera uriya mukobwa w'umugwe mu rugo hemukira mabusha ariko wagiye kuryama ukandika seri mfuro mbabarira rwose mbwira ahantu wakuye imbaraga zo kunyitwaraho gutyo ntaho pe oya ni mama ntaho rwose nashakaga gufata icyemezo ngo nibeshye nkongera kwirekura rero ushobora kongera ukaba wa wundi wa mbabariye kuko ntunyice mpagaze sheri mwica ntariko oya nawe byumve ko twafashe itariki yacu y'ubukwe tukaba twari dusanzwe twararenze umurongo utavuga ngo bwaba ari ubwa mbere mu rugo mbabarira seri mbabarira ni kuri genda genda pe genda zaba agiye kuza kuryama arewe urarane n'umukobwa mugenzi wawe ngewe ngende ndare nipfumba se ndi fiance wawe nubwo dutegura ubukwe ariko uzi ko na n'ubu utarambwira kumunda seri ariko hakubye wifugisha n'ibyigogo naba ntagukunda nkemeza kubana nawe koko seri arubwo ngira hagati nkumva ubukwe twabureka pe ngungu iki ariko nyine natekereza mama avuga nti noneho yavuga ko ndi umusazi ariko urumva nahita ari umukobwa ntakunda koko sigaho seri sigaho rwose ntiyongere kunkoraho pe basi ariko winyuma no hejuru ariko seri jigira yose kugira wa kintu zahuye ngwino wiryamire serije agiye kujya mu cyumba cye humura rwose imbabazi zikize ko hari usanzwe uryama ariko muzi n'ibindi zahabu yera zambwira neza ukuntu arana n'umugore wanjye igihe nkajya kurara nipfumba se aracyabura amezi ane ngo mbe umugore wawe di icyo gihe ntazongera azahita afata icyumba cye ntacyo reka ntege ijoro ryiza sheri wanjye aha
Ariko rero Farora n'ukurura umwana mu bipe rwose ko mbonye amaso yatukuye imitsi yo mu gahanga yose karega we ntabwo ndi igikinisho cy'azahabu ye ngo mana ni ukuri kuba yaremeye ko dutegura ubukwe nuko namufungiye amazi n'umuriro nibeshye ngafungura rero yabusubiza inyuma nyamara njye mbonaga gukundaga pe ntagende gusa ko buri wikendi yose asigaza hano we kandi akaza hano yirengagije kuba gufite amasomo aba yitwaje gutegura ubukwe hari ikindi akeneye aha kandi ntazi ko nihannye rwose tuzongera ari uko ubukwe bubaye ariko Flora rwose ubaga umwana mu bipe suko bitangora cyangwa ngo bimvune zahabu ye ariko imyaka yose ishize yaranze gufata icyemezo yabitewe n'imyitwarire nagize yo kumwemerera uko aje kundeba ariko yari yarangize nk'umugore we kandi atarankoye aha amenya ari uko njyewe ntarabona umusore nkunda by'ukuri pe sinzi ko kumubabaza kuriya nabishobora rwose simubabaje kuko twarabivuganye zahabu ye aha ngira ngo aba ntangerageza ngo arebe ko nari nkomeje Mwana wa kurugeje urubambi nuko se mwana wa ko mbona wavutse ushonje cyane kandi nyoko yifitiye ubwoba bwo konsa urabigenza ute humura ambabariye wamara kumuhagira agahita asinzira kuko imoko zabaye ubushye mama itegure kumwonsa mu guha ahubwo uyu muntu ushonje gutyo uribwira ko yasinzira koko ubundi se nk'ubu kuki utabanje kumutegurira amata koko ye onsa umwana wawe re kuba mu mahanga ntibiguhindura uwo utari we di ndabizi ko abino ngo ntimuba mushaka konsa abana banyu ntabwo ari ukutabishaka mama ngaho kami yawe nawe ntubu hisi unakambika twenda twose neza
koko. Wamamagaye ngo tuganire cyangwa washaka kunyereka ko ufite telefone nziza ko mbona ari uhugiye umunyaruga mbabarira gato rwose mbanze musubize ubundi ndahita nyereka nizere ko ari sheri wawe kuko ari undi watumye unyanika gutya twabipfa pe nawe dore irebere cyahugije amaso yanjye n'umutima wanjye inka ya munyarwanda itonde reba yewe ito ni kuseri uyu mukobwa akoreje iyi foto yambaye uko yavutse n'uwaye urabaze ibibazo nawe nta wundi shahani uwantwaye umutima munyaruga uti umukobwa wantwaye umutima yewe ariko mana yewe ariko wabaye ukeseri witegereze neza nta soni urabona nyine ameze nk'uwiremye akibumba uko ashaka nuko uri mwitegereze harimo amafoto ye menshi ntagira inkovu ku mubiri n'imwe niko se shaseri uri muzima cyangwa urarwaye nkujyane kwa muganga yewe se rijeze ndi muzima n'ubuzima bwanjye rwose munyaruga none se ukunda abakobwa bangahe babiri cyangwa batatu nako bane cyangwa batanu kanguka sha kanguka seri nta soni urambabaje munyaruga nta soni urambabaje rwose uzigura iyo nkubise rwirushanyije none se uravuga ngo ukundana n'abakobwa bane cyangwa batanu uwunzi ko ari umwe mumaranye igihe kandi mukaba munitegura ubukwe mu mpera z'uyu mwaka abo bandi n'uyu nyereka mwoherezanya amafoto y'urukozasoni baravahe bakajya he nakubeshyaga nta bane cyangwa batanu nubwo nkubise rwose ndakuyobewe wese abo twaryamanaga abandi narabakatiye ariko uyu nguyu rwose nanoye kumwikuramo kuko mbitekereje umutima urandya seri warasaze nta kindi nakubwira kugira ngo umenye rero ko nasaze bya nyabyo mva kandi nuko uyu mukobwa ureba ari inshuti magara ya Flora oya rwose meze rwose si nkubeshya maze banabana no mu nzu none se ubwiye wagiyeyo ubuwandi ko nzi ko muri iyi minsi wikendi zose uba wazamutse nyine njyayo muri wikendi nyine nkahagera hakiri kare Flora akiri mu byo kwiga hanyuma nkabanza nyine nkamererwa neza n'uyu mukobwa mwiza ndakubwira bari kuhabonye ariko kuba mwiza byo ni mwiza pe n'ubumeze ndahamya ko yatambutse abasore bose barangara niko bimeze rwose bose nyine bareba inyuma abandi bakareba umurari ariko ntibivuze ko ugomba guhemuka seri wowe na Flora murakundana kuva kera mwafashe icyemezo cyo kubana ntugomba kumuca inyuma n'inshuti ye yewe munyaruga nkibona zahabu yera nabonye ko ntari narigeze nkunda rwose nasanze Flora ntarigeze mukunda nicyo mpfa n'abantu b'ibirara nkamwe seri iyo uhararutswe umuntu uvuga ko utigeze umukunda mbwiza ukuri niba utarigeze ukundana n'uriya mukobwa mwikundiye mbwira se urabizi ko nta nshuti ngira wamukunda ute se kandi habura igihe gito ngo abe umugore wanjye none se ugendera ku mategeko y'igihugu cyemerera umugabo gushaka abagore bangahe ni karibu nyuma se murashaka ndiko ntabamenye ndi inshuti ya Sadamu niwe narenje kureba ariko nkeze ko ari we mabuja ngo nde mabuja Sadamu akunze kuvuga nka data ariko uruwi wabo ko mbona nca mu maso nkaho hari aho nkuzi muraho neza Flora muraho neza ndenje niyere Theogene oh umusinzi wigeze gutoragura muri rigori iri imbere y'amarembo yawe yewe urakomeye Theogene nseka rwose wifitiye uburenganzira rwose ndakwibutse rwose ariko sorry rwose ni karibu rero ngwino wicare ngo uhamagarire Sadamu yewe nuko uri kukubona utasinze birantangaje ntiwamenya ko wa wundi ari we wowe hanyuma se
amahinyuze invitasiyo ko ari nyinjira ubu harimo n'iyanjye cyane rwose ndahita ngutumira niba Sadamu ataragutumiye kuko yansabye eshatu kandi narazimuhaye Eh, invitasiyo rwose yangezeho kera yose wumva wabimenye rwose ya mbere n'ingiye yihaye dore ngiye ntiwumva nari ngatangaye yarambwiye ngo umuntu twacumbikiye yahise ab'inshuti ye magara ngo kandi ni umuntu mwiza cyane ngo nti nawe amufasha kuvuza mama we ngo yanemeye kumushyira mu ishuri nuko muri uyu mwaka bitakunze ariko ko Sadamu yakumbwiye nsanze ari kuri nibyo yarambwiye ngo mfite mabuja w'umwana mwiza cyane yirata agira umutima mwiza w'urukundo rwose n'urugwiro ariko Sadamu nawe ye ahubwo se ubu sinakurangaranye di twakiriza iki sintinda hano kandi uko mbibona nawe urasa n'uwari ugiye kuko izi mpapuro z'ubutumire ntiwazirunzeho no gutyo gusa ushobora kuba ugiye kuzitanga ayada aha niho zaraye mugenzi wanjye tubana yarayamfashije kwandikaho amazina y'abatumirwa izo usanze hano rero nizo ngiye kujyana i Kigali ubu usanze ntegereje taxi voiture ngo ingeze kuri gare kuko imodoka yanjye iri mu igaraje ntiwigore rwose gutwara yabonetse hita uhamagara iyo taxi voiture uyihakanire umushoferi wawe ndahari niba ngombwa rwose ndakugeza kuri buri muntu wese ushaka gutumira kandi ntaho ari kumaze kubatumira kandi ako kazi nsabye ndagakora nishimye nibyo kuko kugeza ubu numva ntarabona icyo nitura umuntu nkawe rwose wantoraguye muri rya joro watabaye ubuzima bwanjye furo Teo ndahamya ko nawe iyo duhura ari njye wameze kuri iyo utari kunsiga ku nzira nizere ko Sadamu yakubwiye icyatumye bingendekera kuri iyo ntacyo yambwiye icyo nibuka ni uko yampaye agakarita kanditseho amazina yawe na nimero za telefone hanyuma nkagashyira mu isakoshi kandi sinongeye kukarebaho ubwo nyine warampinze ntabwo nagupinze Teo utampinga ubu wararebye nimero zanjye ukampamagara ni mama ntabwo nagupinze ariko nyine wanze kwiteza umuntu w'umusinzi usinda akaryama mu byondo atazi yara oya ni ukuri kw'imana ahubwo tumye ngira amatsiko y'icyakubayeho cyatumye bikugendekera kuriya niko mbere y'uko ngo uhamagarira Sadamu waje ushaka ni iki cyatumye usinda kuriya none se ko n'ubundi dufitanye urugendo rurerure wampamagare Sadamu nkamubwira icyo mushakira nawe ukitegura tukagenda ko ndi bubikubwire turi mu nzira none se ko ndeba gusa ntumbwire icyatumye uzindukira we ubu sindabihera he Serge we uranyica kwizagema ndakwica Ntakwicu si wakuzi iki kuko zahabuye nizere kutabwiye furori byawe nanjye ntabimubwira bizigaragaza ngo iki zahabuye niko ntwite ngo iki zahabuye uvuze ngo iki nukuri ndatwite se kandi byose ni wowe narakubwiye ngo udukingirizo twashize urangura hatiriza birangira bibaye ntako bishoboka zahabuye byarashobotse rero bishoboka ntiwanyicira ubukwe ngo mbyeme ngo iki seri ntunakwicira ubukwe se njye urumva byose atari wowe ngo ni njyewe wowe nyine njyewe wowe Serije niba ari njyewe noneho ubwo ni njyewe utwite nuko ye nuko ngiye koko wakoreye aho rero kubera kuzi neza kudashobora gutwita zahabuye yera urabizi ndagukunda ariko nakumenye naramaze kumvikana na Flora ko tuzabana urumva neza imiryango yacu ni inshuti kuva kera sinakora ikosa ryo kumuhemukira ego nanjye ntamvuze ngo duhemukire Flora kuko urabizi ni inshuti yanjye ahubwo rwose byemere ko ibi byose ari wowe ngo nguke byose ni Serije nk'aho zahabuyera nta bwenge agira shaka igisubizo cy'umwana ntwite ibindi byose tubireke di ariko ye gisabizo ikindi si urumva ari ikihe kitari ukwihutira kwa muganga bakamugukiza uvuze ngo iki Seri nkaje kwa muganga bakagira bati bakayigukiza nyine ni ukuyikuramo kuko ntaraba n'umwana ye bishoboka Seri nta bishoboka rwose imyaka mfite ntoya nyemera gukora iryo kosa mfite imyaka 36 naringize amahirwe mbonye umwana none ubwo mwishye urumva nazabona undi gihe ki muri 40 ariko rwose ntawe urasetsa none se habaho imyaka yo kwikiza ibibazo niyo kubyihanganira uwo wita ikibazo ni umwana wanje Seri
ni umwana wanje kandi nawe uri se ariko urabizi reka nkugire inama isumba isindi genda ushake umusore wikundishaho muhite mu bantu mugereke hiyo ariko ibyo bintu uri kuvuga uwoga wumva byashoboka cyangwa ubwonko bwawe nta nubwo bubaga buri gutekereza none bidashoboka umva ntega amatwi umbwire njye mfite ubukwe na Forora ntega amatwi niko nkubwiye yewe mfite ubukwe na Forora ibyo urabizi kandi ntagomba kumenya ibyabaye hagati yanjye nawe amagambo gose uri kuvuga ntago kunkomeretsa umutima se iyo utambwira ngo urankunda ngo utume nanjye ngukunda rwose urabizi ko ntacyo ari kuba hagati yanjye nawe byose ni wowe wabitangiye uzi n'ikindi iki gihe kigeze ubu nta mahitamo dufite yandi zahabuye urumva neza twakoze icyaha uwo mwana wavuye mu cyaha agomba kukizirinda ikavamo urumva neza kuko nk'uko nabikubwiye sinshobora guhagarika ubukwe bwanjye utabuhagarika nje nzabuhagarika seri uvuze ko ukizahabuye nzabuhagarika ngo ngo iki muri iki gice cya mbere cy'umukino umutima wimenyaho uwawo mubabaro wanditswe na Kubwimana Seraphine mwumvisemo Flora mwakiriwe na Karangwa Liliane Zahabu Yera mwakinwe na Iranzi Denise, Sadamu mwakinwe na Sabimana Eric, Serije mwakinwe na Twagira Evariste, Glorioza mwakinwe na Murizaboro Marie Antoinette, Engineer Theo mwakinwe na Habukubaho ya Saint, Irene mwakinwe na Mugeni Eme, Amina mwakinwe na Mukamusoni Josephine, naho Munyarugamba mwamukinwe na Mukeshimana Musa. Umutoza w'abakinnyi akaba n'abafasha amajwi kana yatunganya ni mugira neza Samuel mugira ijoro ryiza. Ikinamico.